ntacyo azi. Ndabashimye cyane rwose, muri abantu beza cyane. Hari abantu bagenda bampa ibitekerezo mu gikari, bakangira inama, bakanyunganira. Ni ukuri muba mwakoze neza cyane, bimwe ndi kugenda mbikoresha mbyubahiriza. Ubu mu kanya gatoya ngiye kujya mu nkoko. Inkoko rero ni amatungo meza cyane, amenya abantu bayitaho, akamenya abantu babana nayo, nayo akaza mugasabana. Hari n'igihe akubwira ikibazo afite, nubwo akenshi abantu bazi ko atazi kuvuga, ariko ngiye hari amasinya mpa, harimo nk'ifite nk'uburwayi runaka, kubera ukuntu iza inyigaraguraho nkaba namenya ngo inkoko ifite ikibazo. Ni ukuvuga ngo rero kubana nazo niko zigenda zikumenyera. Mu kanya gato ngiye kubana nazo, ngiye kuziragira, mbe nashyize hanze, ariko hari uburyo nshaka kuzakoresha, nkagerageza byibura nk'imyenda mike nk'ibiri cyangwa se ikaba yarengaho gato, nazajya nkora nambaye ndimo, kuko hari izimenya nambaye imyenda runaka, noneho naba nahinduye indi myenda ukabona ntizinyisanzuyeho. Hakaba n'iziza zaramenyereye kwisanzura ku bantu bose, kuko hari abantu bandi baba bazirimo, njye ntabwo mba ndi kumwe nazo buri munsi. Hari abantu bazikurikirana bazitaho, zarabamenye. Nanjye rero mba nshaka kugira ngo nubwo mpagera gakeya ariko zimenye. Hari izimenya, hakaba n'izitamenya. Iyo zikumenye rero uba ufite amahirwe menshi yo kumenya ikibazo zifite. Ziraza zikakwegera, zikakwidagaduraho. Hakaba n'igihe ishobora kuba ifite uburwayi ikagenda ikuzaho kenshi. Nyine urabibona ukuntu iri kukwereka ikibazo ifite, ukaba wamenya. Iyo umaze kubana nayo umenya n'imvugo zayo, ukaba wavuga iti inkoko ifite ikibazo. Hari inkoko yigeze kurwara, yijombye ku tuntu tw'icyuma tuba mu nkoko, noneho yijombyemo irakomereka cyane, igisebe kiba kinini. Noneho kwa kundi cyaba kinini nta n'umuntu wakibonye, kijyamo n'amatotori n'umwanda, birafunga, ukabona ni umwobo wafunzemo imyanda. Noneho nk'uko iraza igakomeza kuza ikambwira utuntu twinshi cyane, nyine uba uri kumva iri kukubwira, ntabwo ni inkoko ifite ikihe kibazo. Noneho ko nkomeza kuyifata, nkomeza kuyireba hose, nza gusanga nzamuye ibaba, nsanga mu rubavu ifite icyo gisebe. Mbasha gukuramo iyo myanda, hasigara umwobo munini cyane rwose, n'amaraso arava. Ariko kubera ko mba mfite imiti nyine nkoresha yo kuzivura, ndayivura. Mu minsi 2 nari mpamaze, nahavuye yakize. Nongeye kugaruka irongera iragaruka, iraza. Ndavuga nise ni ya nkoko, kuko kuyimenya hari izo menya kuko hari zifite amazina yazo, ariko harimo n'izisa ntajya amenya gutandukanya. Nk'inkoko za sasa ndi kugerageza, inyinshi ziba zisa. Nk'iyo ya bisasa zo nta n'amazina menshi njya nzita, nita nkeya zikunda kubana nanjye. Inkoko zikunda kwegera hafi yanjye nizo mpa amazina. Ubwo icyo gihe narayivuye irakira. Muri uyu mwanya rero tugiye kubana, murakomeza mukurikire murebe. Hari abantu benshi rwose banshimira, banavuga ko batangiye no korora. Mujye mukomeza munambaze, maze kumenya imiti myinshi, maze kumenya uburyo zibaho. Hari ibintu byinshi nabafasha. Murakoze cyane, bye bye.
ntacyo azi